umwana wanjye atuma murana umunezero kubera umutuzo n'ibyishimo afite. Noneho haje Every Baby nshya ituma anezerwa kurushaho. Every Baby nshya iha umwana umutuzo n'umudendezo udasanzwe kuko yambarika neza kandi irimo Arivera ituma umwana atababuka amayasha ikanatinda kuzura. Icyitonderwa nuko Every Baby y'ubururu itakiri ku isoko, aho uzayibona hose izaba ari pirate kandi yashyira ubuzima bw'umwana wawe mu kaga. Every Baby iraboneka mu Rwanda hose ku giciro cyiza.